muri ako kanya akimara kubona ko bikomeye yatukamye imbere y'igitanda arasenga ndakeka iryo sengesho yasenze ryaramperekeje nago navuga ko ari nge uwijyanye kwa muganga iryo sengesho ryonyine ryaramperekeje ni naryo ryabanye nanjye kugira ngo byare amahoro kuko yarasenze ndabyibuka kuva nkibimubwira yarabyutse ndamubwira dusenge burya uzabane n'umuntu usenga kira uzabane n'umuntu usenga kuko burya isengesho rihindura byinshi yafashije turasenga ngiye yongeraho noneho no gusenga ndubirarikiye ko narasengaga rukundo wa miriye sangana bapati bafiti bisebe bikeneye komorwa genta ubarebe ubu bujoye bwawe. Hello guys, mumeze mute? Twe tumeze neza niba abashuti banyu mwabuze mwakumbuye mana we turabahobeye cyane duhoberane se basi kugira ngo mubone ko tubaho reka mubare n'akabisho guys kagarutse mana yanjye twe tubakumbuye ntabwo mwakumva uko tubivuga ntabwo twabona uko tubivuga ntabwo mwakumva ukuntu tubakumbuye hano nawe basi babwira ko wowe ntabwo nimba kumbuye ntabwo nimba misinze nyo pepepepe ese muracyabaho guys nanjye ndabashuhuje mu kinyabupfura cyinshi cyane tunagira mu muco ngo nizamba mutubabarire ntago ari twebwe abantu batwangiye ngo twabicishije irungu ngo murabona tumeze gute ariko natwe ntago ari twebwe guys ariko ngira ngo barabizi abantu badukurikirana umunsi ku wundi mwari mubizi pe mwabizi ko n'umuntu yarafite urubuto mu nda urubuto rutegerejwe kuza nari ndemerewe n'ibyiza ubu uyu munsi rero turi mu mashimwe tumeze neza turashima nyagasani ubu ngubu noneho njya amashimwe mfite hagati yanjye bamwe yari ngo riva ngo urabona ngo umwana yeye ubu noneho do rufa waririmbye ngo amashimwe mfite sinayavuga ngo ashire ntiwaretse ngo nandagare njye si ukwandagara ariko imana hari ahantu yankuye hari indi ndirimbo bavuga ngo ngandi baciye bagapfa niho nanjye naciye nkabaho ntago nyinyizi guys sinzi kuririmba murabizi gusa amashimwe mfite mba numva natobora nkaririmba cyane gusa ijwi mfite ntago rinyemerera kuririmba kuri YouTube irekure wiririmbe kwisanzura no kuririmba niyo uba wicayemo uraririmba ndaririmba nkaririmba njyenyine nkaririmbira mu rusengero nyine abandi barimo kuramya nanjye nkaba nahagarara nkaririmbana nabo ariko kuririmba njyenyine byaranyihishe ngira ngo murabizi kumbona naririmbye ni gake ahandi mumeze neza hari abantu ariko batatuzi mana we noneho tumaze n'igihe kinini tutakorana we ni James na Oliver turi umugore n'umugabo tukaba dufite abana babiri umuhungu n'umukobwa titi yarahindutse ubu nsigaye ni perezida ariko ni imana igukorera ibitangaza nitwa Ruby James nkaba mfite abana babiri guys hari igihe imana iguhindurira izina kabisa bavuga ngo nkaba mfite umudamu n'abana babiri nkaba mfite umutware n'abana babiri umutwara wanjye akaba ari uyu mureba hano mama afite umuhungu n'umukobwa ariko mana yanjye imana ahabwe icyubahiro ni ukuri turi mashimwe muryango wa Ruby James na Oliver turashima imana namwe turabashimira mwaratwihanganiye mwatubaye hafi abantu batubazaga ngo Oliver ntarabyara guys twaje kuvuga ngo Oliver yarabyaye bake badukurikira ko bareba amastati yanjye ubungubu rwose ubungubu twarabyaye twarabyaye guys tugarutse dushima imana ubu ngubu narabyaye twarabyaye uyu hano ntabwo ari kumereza n'ubundi nyine
nyina abanyarwanda bavuga ngo twarabyaye ko guys ari ahantu yo harisha uburi uburi mu rupfu wenyine ntago ntago biba byoroshye ariko nyine mu banyarwanda twarabyaye twese guys rero tuje dushima imana niyo mpamvu twe twarabasizeho gake haraho byageze najyaga mbabwira ngo nzakora kugeza ku munota wa nyuma bira bintu ko ari ukwikinara byagezemo hagati biranga bera bintu ni ukwikina guys reka mbabwire byagezemo hagati numvaga afite imbaraga turatubaraga twaranyongozaga menya ari uko yera yari umuhungu nari ntwite nabifite utubaraga mu minsi ya mbere tukanyongoza mpumva ufite kuraje mfite ibibaraga byinshi ahubwo ati nzakora kugeza ku mutaro noneho hari n'ukuntu ngera inda ikura gake gake ikura cyane mu minsi ya nyuma hari umukunzi wacu ejo bundi wanyandikiye inbox nyine turavugana kugira nza aranyesha arambwira ngo siko nawe isikari prank ngo utari utwite mbona nawe mu minsi ya nyuma ngo narebye ukuntu inda iri gukura vuba ngo ndavuga atuye hari n'ibintu abayashyizemo ariko guys mu minsi ya mbere ngira inda idakura vuba ngo itipika ubibone itangira ubona ari ntoya ku buryo nshobora kubwira amezi igezemo ntubyemere ariko mu minsi ya nyuma inda yanjye ikura vuba bitangaje niyo mpamvu rero byabaye ndagenda inda yanjye isa n'ibaye ntoya noneho byageze mu minsi ya nyuma iba nini noneho hindisha imbaraga ntangira kubura umwuka ngira ngo murabizi hari igihe nabaga ndi imbere yanyu ndimo kuvuga ukumva neza umwuka ugiye guhera ariko ubu ndashima imana ngarukanye imbaraga maze gukomera nubwo atari neza maze icyumweru kimwe mbyaye icyumweru kimwe kirenzeho iminsi ibiri kuko twabye ibiri kuko twabyeye kwa mbere icyumweru cyarangiye kwa mbere umunsi wa kabiri n'uyu niyo minsi ibiri mvuga uyu nturanarangira ariko mureka mbabwire ikintu gihari uyu muntu rero ndijya kumufata abanje kujyana iplank ahambwira ngo ndiryamira ngo nimarangura ya planka ndanamubwira ngo nkuraho izo planka zawe ndiryamira abandi uzana ukuntu byagenze nzabiba mbibabwira nafashwe ndi mu rugo yari saa cyenda yari mu masaha cyenda za nijoro kubera ibintu by'amafaranka dukoresha nk'uko abyara ntimuzabikore twite utwite bishareka nkubwire uzi ko nawe babaye ngatinya kumukangura naravuze ndamukangura ndamubwire noneho arabyemera ariko nanone nkavuga ashobora kutabyemera ariko ashobora no kubyemera agahita ajyana kwa muganga nonaha kandi ku bantu b'ababyeyi kuko akenshi dukurikirwa n'ababyeyi abantu b'ababyeyi benshi badukurikira murabizi ko iyo uhise ujya kwa muganga nyine ukiri mu bise bya mbere hagiye bagutegeka kuzenguruka mu bitaro ngo ukore siporo ngo ukore ibikintu naravuze ntago njye nshobora kugenda nonaha reka ntegereze nanga no kumukangura naravuze ndamukangura arahita ambwira ngo tugende ntago ndi bumukangure ndamwihorera kuko nababayira njyenyine nta n'umuntu nakira nyine nagukanguye sinarakwihurira narakwihorora abanza uraryama akadusinzira nkumva ukuntu uri mu gitotsi neza ameze neza ngende kuba ariko byageze woroshe bikaze sinzi ukuntu yanyumvisha yumva ndatatse ahita akanguka habaye iki bayagize ngo ni prank ariko ari abagabo bagira ubwoba nawe yese agira ubwoba ntabwo banakize cyane bagize ubwoba yese atangira nyine kugira ubwoba ngo nese mpamagare nese nkore iki tujye kwa muganga nabwo oya ntabwo ndagira gahunda yo kujyayo ryamusinzi ngo ibyo ukinisha wowe njye nahise mbwira ngo ryamusinzi ariko guys ndashimana tuve mu bya brag ndashimana yatumye nduhuka amahoro natangiye ndi kuririmba ngaho abandi baciye bagapfa nyonge naciye nkabaho suko ndi mwiza kuruta abandi suko mfite imbaraga nyinshi zasunika umwana cyangwa zatuma mbyara ntabazwe nyine sinabona ibyo mvuga ahubwo ni ubuntu bw'imana ni imbaraga z'imana ni imbabazi z'imana shima imana ku bw'umutware wanjye ndamushimiye cyane abyumva ndamushimiye cyane kuko ari umuntu usenga muri ako kanya akimara kubona ko bikomeye yapfukamye imbere y'igitanda arasenga ndakeka iryo sengesho yasenze ryaramperekeje ntago navuga ko ari njye uwijyanye kwa muganga
ibyo sengesho ryonyine ryaramperekeje ni naryo ryabanye nanjye kugira ngo byare mahoro kuko yarasenze ndabyibuka kuva nyibimubwira yarabyutse ndamubwira dusenge burya uzabane n'umuntu usenga kira uzabane n'umuntu usenga kuko burya isengesho rihindura byinshi yarafashije turasenga ngiyeho ngeraho noneho no gusenga ndubirarikiye kuko narasengaga hari ukuntu igiseke gufata ukumva uhise uva mu byurimo ngeraho ndabireka arasenga musigaho ndagenda njya muri dushe njya koga fata amazi ndayashyushya nkora buri kimwe ndabyikorera njye naravuze ntabwo ndi bumureke ngareke gusenga ni umugabo reka gusenga mfashe iki ndabyikorera ndavuga reka mbikore basi nkoreremo nako gasiporo ko kugendagenda nkajya nzamuka esikariye mu njyana zimanuka kugira ngo basi ntaza gutinda kwa muganga ariko imana yaramfashije yasaje gusenga bukeye asanga nanjye ngiye koga arambwira ngo ufashe ndambwira oya ntabwo ndi uri bumfashe ndaza kwifasha ndaza kwiyoza rugizije oya njye numvaga byanze bikunze ngomba kubikora kugira ngo nyine mbone basi umubiri wanjye mukoreshe kugira ngo basi ntaza gutinda kwa muganga kuko umwana wa mbere narababegeze hari ikiganiro nakoranye na uramama wabyaye impanga eshatu narabibabwiye narababaye cyane ariko mbabara mu bintu ntarinzi noneho ijye kubyarwa mbere nta bintu byinshi ubuzi guys ntago narinzi ko kuryama uri kubise atari byiza naragenda ryama ibise byatangiye kumfata ryamye ndavuga ku mwana wa mbere ndinda mbyara none nk'iryamye murumva ibyo bintu nakoze noneho n'abaganga bakambwira ngo nkore siporo nkumva ko nta kintu zimaze nkumva nyine hari bari nko kunshuka ko nawe ifite uburibwe bwinshi ntabasha guhagarara ariko na mbere yaho ntaragira ubwo buribwe sinabashaga gukora izo siporo kuko nago nari nzi akamaro kabyo ariko nagiye kubyara uyu mwana nzi akamaro kabyo niyo mpamvu nanze kanyoza ndavuga ndabikora nkimanura esikariye nkujya nkazizamuka byamfata ngahagarara navuga ariko nta kibazo nkore nakoresheje umubiri wanjye ndeje ajya kwa muganga nagiye kwa muganga nka saa mbiri umwana wa mbere yarambabaje cyane ibaze ko nabyaye ejo bundi ariko nkaba nkibuka umwana wa mbere ko ari we wambabaje bayide twabyaye muhungu ngira ngo abantu bari baradukurikiye bari bumvise ko tuzabyara twabyaye muhungu rwose pe mwiza ni rubibi wa kabiri rero wa kabiri si wa gatatu ni rubibi wa gatatu bebe seru bibi wa gatatu nize dufite barubi bangaye munzu dufite barubi batatu nize muri mwana wa gatatu nibaje ibyari by'umuntu byanshanje ariko mbora amasinzi cyabaye tanje nafite kandi rubi wa gatatu afite amasinzi yambwiye ngo nkore njye nyine nabyanze utugomba gushimana nk'umuryango ntago naza gushimana njye nyine imbere yanyu kandi nawe hari ari mu nzu guys ubwo tumashimwe rero tumashimwe yatumiriye neza ubu ngubu twaje navuga ko ubu nitwaje noneho twaje twaje ntabwo tuzongera kubona ngo ngiye ikintu kishimishe ni iki ngiki umuntu ugiye kujyamo kubiti kose ntawe uzongera kumbwira ngo uwo mwana murabona ibi ngiye kujya mukorera hari undi mwana utwite mu nda ntawe ku mugongo shagayisera atasi mubizi si muraza kutubwira muri komenti basa yibone uyu ngiye ntabwo ndi ndabyumva none ngiye ndimo ndivugira ngo nyine ni ukubita pranka uzahita uca umugongo burundu bebe wo mu nda niwe byari bimeze ikibazo nakora pranka mukampagurukira ariko ubu ngubu noneho turiya ni utuntu turi to tunakoraga ubu ngiye kujya mukoresha tuzawusana nzamureka nta kibazo bagukire ariko ubu ngubu ndumva ndi mu mashimwe kujya muri rumwe neza urumva ari cyo kigushimishije nabyo birimo uburyo ariko njye ndashima imana uzi wowe ibintu bambwiye nanjye nkasubira inyuma nkavuga ngo reka njye mugire iri mu ibasi ariko gahise nabyo umwana witonze ubu ngubu aba yiryamiye isinziriye ni ukuri turashima imana ibanye natwe guhera mu kwezi kwa mbere nsama byari ibintu bitoroshye byari ibintu bitoroshye hari igihe cyageze mukajya mwandika kuki mudakora ndwaye ndembye ndabyibuka ndembye ariko byaganje ku buryo namaze icyumweru mu nzu ntarya ntanywa ndyamye gusa ntabasha no guhagarara kubera isereri no kubura amaraso ngira ngo kubera kubura amaraso ngisama kuko ntabashaga kurya ariko ibyo byose imana ibindindiramo ndabyara ndabyaye neza ntabwo nabazwe
umwana aravuka ari muzima sinamaze kugisa igihe kinini kuko kundi ugenda ukamara y'iminsi ingahe oya nageze saa yine sinabwiye nageze saa yine saa sita na 49 nibwo nabyaye bucya twitaye nibwo nabyaye barambwira ngo umwana aruhutse sha byaranshimishije byarandenze kuko nyine urabizi buri buribwe umuntu agira uburibwe bwinshi noneho ngerageze uburibwe ntangira gusenga Imana ndavuga basi Imana umfashe none ahantu icyo mana yindi macyo cy'imisa yavuga umfashe basi saba zuzuye uyu mwana abe yavutse ku uburibwe nari mfite bwatumaga ndebisa nabasha no kwirebaho neza ko mfite uburibwe bwinshi navuga Imana umfashe basi saba mbe nabyaye Imana irabikora saa sita 49 umwana abe yavutse mubonye shuri nubisha agahinda nyine ntagara agahinda ni amarira y'ibyishimo nubisha ngize emosiyo nyinshi ariko kwa kutarira kwagenda nikaruse ariko nubisha nyine ngize nk'ikiniga mu mutima wanjye navuga Mana ushimwe nubisha nahise ni ryo jambo navuze Mana ushimwe kuko nge numvaga bindenze kuba basi ntamaze igihe kinini ku gise cy'uriya mwana ndashima Imana ko yavutse n'umubebe mwiza ntabwo twamuzanye imbere ya kamera nonaha arayisinziriye n'umubebe ntabwo twamuzana ariko wanditse tuzamubereka nawe amaze gukuramo gake ku bantu babimenyereye ntabwo kwerekana umwana mutoya ntabwo ari byiza ariko tuzamubereka ko muri abantu bacu muri abavandimwe bacu tuzamubereka kuko mwebwe mwatajyanye natwe mu rundi rugendo ni umusore mwiza arabaraga bambwira ese ngo tuzaze gutanga igikoma ryari ubu ni karibu igikoma rwose ubu nanjye rwose ndimo ndaprofitira mu kavuyo ariko nk'igikoma niyo mpamvu amatama yaje ndimo ndanywa igikoma koko ariko ndimo ndanywa igikoma n'agasombe ndiprofitira mu kavuyo y'agasombe kazi mukameze mu rusengero mu bunini bugabanuke ngo ubu ndimo ndimira akazi ati bona bitakishemo rata ubuse murabona naye amatama murayabona utebe ati bona byibushye rata ariko umuntu arambwira ngo ntabwo ngabura oya shawe mumbabare mu nsenge basi murambwira ikintu cyatuma nanuka kuko siporo ntabwo nzemerewe none aha mfite umugongo umeze ngabanukemo ati ntihari abifuza kubyibuha rata harabifuza kubyibuha ariko gahise uzi kubyaruga ukagura imyenda guhera narimo gufite inyata rata ngaha oya shawe kubyibuha cyane ngiye bituma nduha ibyo nkoze byose nkaruha cyane ariko ubundi abantu batari mu kino gihugu mumeze mutu ubundi mwari muri aho mbese abari mu majyepfo amajyaruguru iburengerazuba iburasirazuba n'abari muri kino gihugu cy'u Rwanda cyacu mumeze neza mbese mumeze neza rata naje nashigumbwe ntabwo mumeze neza numva gamba kumbuye mana yanjye ariko mumeze neza ndizera mbese nimba ari ibintu nari mbakumbuye ngiye bite ubwoba pe urumva twahereye mu mashimwe ariko amashimwe mumva ko amashimwe meza abatubazaga ngo ese muzagaruka abantu bakekaga ko ari frank ni ukuri doyanda yaragiye pe ntabwo ari frank ata ni frank yego yesi ntabwo ari frank narabyaye ibyanyabyo narabyaye ntabwo ngo ntabwo tuzagaruka twaragiye shaka ese ntitwagarutse se iki ni iki ni ikimenyetso cy'ibyiza ku munota wa nyuma nagezeho mbura imbaraga nawe gukora wenyine bikamugora kibazo nari bukore wenyine nyine urabizi bica intege ntabwo iyo wamenyereye mwamenyereye kubonera ku gihe murabizi ko mbere tutabatemuhaga buri munsi mwahata umuntu ibintu mwahata ibintu ibiki ibipuranga ni kiba nubundi neza kuri kuvuga ibintu wavuze ngo nkora umukorera prank wabivuze neza sa muhati ibintu ni prank ubu nanongeye kujya mbimuhata ndumpore noneho ntazi ubu ngiye kujyamo kubita prank noneho twatumaniye twagiye kubura sengere gusa mbanze uyu mugongo ukomere neza nubu gushya nicaye ndi kugerageza nabwiye ko maze icyumweru cy'umunsi cyinshi niyo mpamvu nyine mubona ndi kwicara ameze gutya buri kandi ndumva nyine mu mugongo hameze fo ariko musengere nkiri bakorere sha wowe ndakwibwira nari ndimo nzitekereza prank ukiri umugambi kabiri nk'ubu inshuro ebyiri tuzareba noneho saza ariko
guys tuzakora cyane kwagarutse kwashaka bas kubereka ko tukibakunda tukibakumbuye ko tugihari abantu benshi batwifurizaga kukimutaza mu kukimutagaruka niyo mpamvu njye napushinze bitse n'ama message nabonaga arambwiye ngo dukore akabimbwira n'uba afite ibitotse n'uba ashaka kuryama reka dukore twerekane akantu ko tugihari nawe twagiye tubabwire bas kuduhari Brad you guys now got twahugiye mu bizina handi nandi ubu turi mu mashimwe man ubu ngo ibintu ni byiza ibyo gikundiro ugiye kudemongera mutubonere ku gihe ndashimira mwese mudukunda kandi turabakunda mu byukuri turabashimira uko umuntu mutadukunda nako twatubona se mwagiye ko mwabuze turabakumbuye turabakunda ayo magambo niyo nakiraga turabakumbuye turabakunda muzagaruka ryari muri he mwarabuze amagambo nkayo ngayo kuri nagari byari byo kwitwa ukwezi kose ukwezi kose tudakora ako nukuru kwezi kwatenda kurugura kugira ashaka abantu bo umuntu twita akabyara gikora ni kuri mana imana igiye baho umugisha abadamu kuko biragoye ku munota wa nyuma ugeraho no kumva imbaraga ziranze ugahinduka ukumva nta kintu cy'umushaka mana yine byari byangoye pe namwe murabizi ko mbakunda kubareka ngo mari iyo minsi byari ibintu bingoye ariko ndashima Imana ko yatumye nduhuka amahoro ubu noneho nagarutse ngiye gukora mwe musenge cyane mukomeze muturebe guys muturebe basi mutwereke ko mukitwibuka ndabizi hakenshi umuntu aragenda gushya agatinda akagaruka abantu baramwibagiwe batagishaka kureba ibintu bye ariko twagarutse mutubabarire mutwiteho muturebe mudusharingire mutereho comment subscribe nyine mugerageze kugira ngo muduhe courage basi tugaruke dufite imbaraga ndashimira n'abandi batwe natimo turanye tusubira muze mwakoze zindi kugira ngo basi twonye twitubibuke abantu abantu badukunda pe hari abantu badukunda no kuri much respect abantu beza cyane turabakunda cyane twashobora shamureka dusoze ke dusoze mu ubu ngubu umugongo nabwo bari bindi bindi nabo babibonye ko ntikishira cyane aricara kandi aricara kanya kanini kugenda birananira rwa rugongo nari bwatsa kanya gato ya basi tugakoresha niyo bya 5 cyangwa 10 ariko tubabwiye ko tugihari nawe twagiye turabakunda cyane imana y'umugisha guys mukore subscribe share like ubu ngubu twaje twambaye boot komando iyo turi ku rugamba se ntidusubira inyuma mubizi iyo turi ku rugamba nta gusubira inyuma ngo tuba twaje tuje uretse shaho guys rero reka tubasezere man tureka kubabwira byinshi gusa ntabwo tubijeje ibitangaza gusa ahubwo tuzakora murakoze kudukurikira reka mbashimire murakoze kureba iki kiganiro kuri buri muntu wese kirebye ni ukuri Imana ibakore ku mitima mukirebe kandi mudufashe gushima Imana isubize nawe murakoze mwese mwizeye Imana murakoze cyane turabakunda bye I salute rukundo wampiriye sangana Bafiti bisebe bikeneye komorwa gentle